Nyakuba Perezida Paul Kagame, dore n'umuyobozi mwiza ubereye u Rwanda. Ndebukungwa dore n'abanyamahanga, abanyamahanga kaza kwibera mu Rwanda, kubera ibyiza dore biri mu Rwanda. Ubakiye abatishoboye, ubatangira mituweli, ubahagira inka. Kagame Paul de buragahoraho. Nje no gusaba kugira ngo ndebe ko najya kuri stage nyine bakanera nkwerekana Imana nyine ko bantera inkunga mu buhanzi bwanjye. Uramutse uhuye na nyakuba Perezida Paul Kagame, wumva ari iki kintu wamubwira? Icyo namubwira, namubwira yuko urukundo dore dore ni rwiza cyane, benda kundana n'umukobwa, benda mwambika impeta y'urukundo. Uriya mukobwa aragenda kaberwa cyane, dore afite ubwiza dore buramubereye. Yambaye inkweto ya 15, igura inote y'igihumbi. Yambaye imyenda ya 25, igura 15. Njye supusupu ndamukunda cyane, si ukuvuga ko uko mukunda ngo mwiyumvemo cyane, ariko ndamukunda. Umuhanzi nkunda cyane ni Bruce Melody na Chris Easy. The Choice Live nje unyete J mubera umuhungu cyane. Ahangaha turi rero ni mu karere ka Nyagatare, ariho hano turi kumwe n'umujene, ngira ngo muramubona ku bicurangisho bya gakondo cyane, yifunze umwana ukiri muto cyane. Jene ngo hayi kaze. Amazina bakwita nde? Banyita Nakirete Imana Liliane, urabona turutse mu murenge wa Rwemasha mu karere ka Nyagatare. Isanzure nta kibazo, ntabwo ari ngombwa kunama kugira ngo uvugire kuri mikoro. Ntihagirute Imana nde? Ntihagirute Imana Eliya. Eliya, turakubona rero ufite ibintu by'ibicurangisho bimeze nk'ibya gisupusupu. Iki ngiki bakita ngo iki? Bawita umuduri. Umuduri wa gakondo. Ni wowe wawikoreye? Ni njye wawikoreye. Bigufata igihe kingana iki gukora umuduri? Byansaba nk'isaha imwe. Kuba ubonye iki giti urabanza udusobanure kwanza ibice bigize umuduri. Ibice bigize umuduri ni igicuma, ni ingata, n'umukwege, n'imirishyo. Ibyo byose byagufata isaha imwe kuba ubishatse ukabibona ukanawukora? Byaterwa n'uko hari igiti nakibonye. Iki giti cyitwa gute? Bacyita umugeyo. Ubwo kera ahantu hose habonetse? Ni mu mashyamba. Ukajya kugishaka nko mu mashyamba ukagihegapa kukibonye. Hanyuma uje mu bitaramo bya MTN Iwacu Muzika Festival, uje witwaje n'umuduri wawe. Uje gusaba stage cyangwa wari wizeye mu bitaramo bisanzwe? Nje no gusaba kugira ngo ndebe ko najya kuri stage nyine bakanera nkwerekana Imana nyine ko bantera inkunga mu buhanzi bwanjye. Ariko n'ibingibi nkabona nje no kubireba kuko mbikunda. Ni uwuhe muhanzi ukunda cyane? Umuhanzi nkunda cyane ni Bruce Melody na Chris Easy n'abandi bahanzi. Abo bahanzi se hari indirimbo zabo? Bruce Melody cyangwa Chris Easy, hari umwe uzi kuba wacuranga indirimbo yo gukoresha umuduri? Numva nyizicuranze nabijyaho ikibazo bakaba bamfunga. Ni nk'iyihe ndirimbo ya Bruce Melody washobora gucuranga ukoresha umuduri? Ntabwo ndi kujya mu gihe cyo kuziga, ariko ntabwo ndazifata. Ariko nzi ko abenshi bahanga indirimbo batazisabye babafata bakabafunga cyangwa bakabakoresha igihano. Cyane nk'ibi bicurangisho bya gakondo rwose. Hariya Chris Easy se yo uzi wacuranga n'umuduri? Indirimbo ya Chris Easy inzaho agace gatoya n'agahe kanini. Ntacyo hita ugakubita? Dabana bana nawe baby si uza rakinanje dabana. Ati ndabana cyane. Iyo ndirimbo wayikunda cyane? Ndayikunda. Hanyuma wowe hari indirimbo zawe ufite? Njye ndazifite eshanu. Hari izo wari wasohora ziri hanze cyangwa ugenda uziririmba gutya? Yo nasohoye n'imwe ya Kagame ku nayisohoye audio nyishyize kuri YouTube, nibagirwa mbona barayitwaye abandi.
warayisohoye ari audio uribagirwa n'abandi baritwaye yari audio nyisha marira kwisohanya mfunguza YouTube channel kuko nabaga na phone mfite ubwo bisaba yuko mbyoheza nyine kugira ngo abantu bose bajye babibona nza kwibagirwa inuza umubare we wa password ninuza n'amazina y'iyo ndirimbo ubwo biracyara ariko nawe indirimbo irahari ariko nta muntu ugize uyigira cyose nawe nk'umuntu washatse gukwama amagambo akagenda yongeramo ibindi reka duhere kuri iyo ngiyo wari wakoreye Kagame Yakuba Perezida Paul Kagame dore n'umuyobozi mwiza ubereye u Rwanda Tebukungwa dore n'abanyamahanga abanyamahanga kaza kwibera mu Rwanda kubera ibyiza dore biri mu Rwanda ubakiye abatishoboye ubatangira mituweli ubahagira inka Kagame Paul de buragahora ko deburu umuyobozi mwiza ukunda abanyarwanda ibyiza by'u Rwanda dore warabizanye amashanyarazi meza de warayazanye amavure dore ni yose abanyeshuri dore turiga iterambere ryose mu Rwanda n'ikoranabuhanga mu karere ka Nyagatare waduhaye uruganda waduhaye iterambere Kagame Paul de buragahoraho uri umuyobozi mwiza ukunda abanyarwanda akazina ka stage ni nde akazina ukoresha nk'umustari Rasta forever Rasta forever Rasta forever ubwo ushatse kuvuga iki ya nyine ni izina ry'ubustari izina ridafite icyo risobanuye ntabwo ningize ariko nyine nuko numva ndi umurasta wumva uri umurasta wenda rasta turabyumva ariko se forever forever ni uguhora igihe cyose ni uguhera igihe cyose ni uguhoraho igihe cyose ubwo ni uvuga ngo ntuzapfa oya gupfa napfa bitewe nuko imana yo kuba yarakwemye bitewe n'igihe cyawe nuko cyageze hanyuma uturirimba indirimbo ya Kagame urimo utaka ibyiza by'umukuru w'igihugu uvuga ibintu yagiye akorera akarere ka Nyagatare ndetse n'abanyarwanda muri rusange numvisha uvugamo zagira inka mu Nyarwanda ndetse n'ibindi yakoreye akarere ka Nyagatare iyi ndirimbo ujya kuyandika watekerezaga iki narabanje niga ku bintu bi mu karere ka Nyagatare niga no ku bintu mbona ku gihugu cyacu mbona numva nahanga indirimbo ya Kagame kandi nkumva iranyuzwe Kagame uramuzi wowe ubundi naramubonye namubonye mu nshake nza no kongera kumubona muri Big Arena I Kigali muri Big Arena ubwo wari waje gukora iki naraje kureba icyo gihe n'abakobwa nyine ba Uganda bari baje gukina n'u Rwanda muri basket we yaje gufana u Rwanda mubona hejuru yanjye gutya numva nyine nkunda ibihangano byanjye uramutse uhuye na nyakubahwa Perezida Paul Kagame wumva ari iki kintu wamubwira icyo namubwira namubwira yuko ndo umuntu ukunda igihugu ndo umuntu utakibangamira ndo umuntu ushaka iterambere muri njyewe n'amahoro ndo umuntu washigikira u Rwanda kandi nkanamusaba yuko yanashyira no mu ngabo z'u Rwanda ufite imyaka ingahe 18 uriga cyangwa waranje kwiga nabaye mbi pasite kubera ubushobozi bukeye none se mu ngabo z'u Rwanda perezida niwe wagushyiramo cyane wowe wakijyanayo njye wakijyanamo bitewe n'ukuntu mbikunda kubisaba nyine kuba ufite amashuri wagarukiye mu wa kangahe nagarukiye mu wa gatanu primaire nabuze ubushobozi nyine mbonye ubushobozi nakomeza nkajya kwiga wavuze ku bintu by'uko ngo uri umuntu utabangamira igihugu utagira ibiki none si ibyo ngibyo ubundi umuntu ukunda igihugu agaragazwa n'iki agaragaza ubunyangamugayo n'umutima akagaragaza ibikorwa bye nk'umuntu ukunda igihugu cye akagaragaza ubushake n'imbaraga abikoresha ibyo ngibyo rero nibyo bigaragaza nyine umuntu ukunda igihugu reka twigendere twisubirire ku buhanzi bwawe wumva ari he hantu wumva ubuhanzi bwawe bwakugeza ni hantu wumva wifuza ubuhanzi bwawe bwakugeza ahantu wumva ko ubuhanzi bwabasha kuba bwangeza numva nyine najya kunywa ku maradiyo ajya atandukanye bakagenda nerekana ibikorwa byanjye bakagenda banera inkunga mu buhanzi bwanjye ibyo ngibyo wifuza ibyo nifuza reka tugende uturirimbire n'indirimbo yawe ya kabiri watubwiye ko ufite eshanu turirimbire ya kabiri twumva urukundo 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 dore ni rwiza cyane
benza kunda nanu mukobwa benza mwambika impeta y'urukundo uriya mukobwa aragenda kaberwa cyane dore afite ubwiza dore buramubereye yambaye inkweto ya 15 igura inote y'igihumbi yambaye imyenda ya 25 igura 15 madore murebe urukundo rwiza urukundo rw'iyo ruzakoreka nudakoreka adresi bizavamo uriya mukobwa aragenda akaberwa cyane reba afite amaribori reba aramubereye reba afite amatomati reba aramubereye madore murebe urukundo rwiza reba ruragahoraho aragenda akaberwa we azunguza ikibuno we aberanye n'uriya musore we baragenda naba akaberwa we madore murebe ubwiza bwe dore buramuranga yezi iyo ndirimbo yitwa ngo iki urukundo ruragahoraho igihe cyose numvise uririmbamo ibishegu n'amatomati wavuze ni ibiki n'indirimbo nagiye nshyiramo dukoryo kugira ngo abantu babashe kunkunda amatomati ni iki ni ibibero ese umuhanzi bitagize upusupu uramuzi ndamuzi cyane twajyanye ahantu habiri mu bundi burengerazuba bw'igihugu tujyana Muhanga tujyana Nyanza ya Butare ariko gisupusupu ndamukunda cyane si ukuba kuko mukunda ngo mwiyumvemo cyane ariko ndamukunda aho tujyanye ntabwo ashobora kumva nk'ibihumbi 20 cyangwa 15 iyo mujyanye nawe uba ugiye kuririmba mba nyine ngewe ni nk'aho muherekeje kuko akoresha ibi bikoresho byanjye kuri stage nyine kuri stage igihe ashyiraho nanjye ngacuranga ariko hari nubwo njyaho nkamufasha ikote nkabasha no kuba nanamuhanagura kuko hari no gukoresha ibikoresho byanjye bya gakondo ibikoresho birangiza ubusa bakoresha ni ibyawe cyangwa ni ibyabayikora ari ibyanjye ariko njyewe nkunda ubuhanzi bwa njyewe nkunda ibikorwa byanjye reka twihute dukubitire indi ndirimbo tugenda tugana no ku musozo urukundo imana yakunze abari mu isi bose dore nanjye deni rw'inkunda uko yakuye inkoni y'abanyabyaha deni kwa nkuye agasuzuguriro mana dore nzahora wushima kubera imirimo yawe urukora umusaza gushima kubera imirimo urumukorera umugeze gushima kubera imirimo urumukorera mana dore nzahora wushima kubera imirimo yawe urukundo imana yakunze abari mu isi bose dore nanjye dore ndikunda uko bakuye inkoni y'abanyabyaha deni kwa nkuye agasuzuguriro mana dore nzahora nkushima kubera imirimo yawe umusaza gushima kubera imirimo urumukorera umukecuru gushima kubera imirimo urumukorera mana dore nzahora nkushima kubera imirimo yawe rubyiruko nimuze dushime imana dore yadukure yadukoye mu mukomeye yadukiwe n'iy'abanyabyaha mana dore nzahora nkushima kubera imirimo yawe iyo ngiyo indirimbo yo wayise ngo iki indirimbo nayise urugendo ruhoraho ubwo ushaka kuvuga iki muri makeya nyine ni uguhoraho mu buhanzi bwawe no guhanga indirimbo z'imana bitewe n'ukuntu aho igihe ujya mukumva wahanga indirimbo z'imana cyangwa n'iz'isi ese ubundi wowe wumva wahanga indirimbo z'isi cyangwa iz'imana njye numva nahanga indirimbo z'imana n'iz'isi byose njye mba numva nabikora umucyo n'umwijima bitajya bihura ubwo aho ngaho bigeze gutyo uhitamo ikintu kimwe nahitamo guhanga indirimbo z'imana ese ko ukiri kubivanga ubwo uzabigenza utera ni uko nyine byose ngewe numva ko mbikunda kandi nkumva ko byanywa kuvuga ngo urashaka umucyo n'umwijima byose urabikunda oya kuko iyo ngeze mu z'imana ndaziririmba najya no mu z'isi nkaziririmba najya gusenga nkaririmba iz'imana najya mu kabantumiye nkaririmba iz'isi ariko n'iz'imana nyine zo nkajya twumvaga mu dukeya urakoze cyane rero reka tugushime ntarebe murakoze cyane imana iwawe umugisha yesi ni the chase live mwari mukomeje gukurikira ngenda cyari wa muhungu wanje Jay Mubera ahangaha turi ni mu karere ka Nyagatare ndabakunda cyane. The Choice Live.